Igihe mwahereye habuze nyama turi mu isi kwandika ngo ize yandike hano. Ariko ubwo imitsi yarinze kurega nk'imikoba y'abakubanya, uvuze gake ntitwakumva warizembe kuko kireba nk'ikirugo. Maze kumva amabya yuzuye agakoroboyisha, umaze kubyimba, njye nawe tuzabonana. Ngo kubyimba, akabyimba amatama wa nyamaturi, ariko papa ubera imbwa. Sorry. Nawe sorry sha. Ako ko mbona mushondana, wajya muba mwabuze ibyo mukora, komeze nk'ibyari binyoni cyangwa byavutse mu nzara. Kandi wagashinze umaze kwigira nka nyoko. Komeza unzamureho umunwa umeze nk'umutunzi, cyangwa ushaye wagiye ko n'isuku byawe. Ako papa ngo ndinshinzi natoya mbikura kuri nde? Reba nkaye ukuntu umeze, ubugofero n'ubukabutura, wagira ngo uri umusore kandi uri umusaza. Mumbese. Utazangaragura nka fiso y'urwo ugaragura nk'umwuka utekera ikigo cy'amashuri, njye nakwereka nkakuragaho kurnya weviye. Ki? Njye ntabwo ndagafuka imvuga rimwe namukona nkashyira ubukristo hasi akibaza icyo yambyariye. Ariko uzi ko naretse abana ngo ibiryo nkabona bagiye kuzuza imyenda. Jesu! What? Uburyo ino nshinzi y'amadirede ireba nka perezida wa Ukraine. Iyo wagira ngo ugifite ibirenge wagira ngo ni kupakupa. Utanzamuraho uwo muntu umeze nk'umutoza ubukristo nabufasha hasi nkagutondagira. Nkawuponda bufarini wa mabyi. Menye ko nta kuri urukura ngo rusumbe izosi. Nza ngo uriviye aho gukura wakojeje igiheri n'impagararo gusa. Ariko sha icyo gihe rugikura mwabibona. Ubona havuneye amatwi mu biti, ntabwo uri kumva umuntu ukomanga wagira ngo ni Jackson. Jya kureba undi mwana sevo. Ndebera nkawe ni ukuri kw'Imana se Jackson, ntabwo nakubwiye ngo nuzamagame amagare kuri phone man. Byari ngombwa ko uza mu rugo, ibaze ni ukuri kw'Imana. Reba Viera ahari na sister ahari, kandi ntabwo ushaka ko babimenya. Wakibonye se? Ntakibonye neza, gifite amabuno neza neza, ni kwa kundi ubyifuza, wagira ngo ni photocopy kabisa. Ibaze ni ukuri kw'Imana ibintu uri kuvuga na ve, uzi ukuntu ari kureba hano. Wembwira muri sirenga ahubwo se cyangwa ucanga wembwira twikoze warunuka ahubwo gitega. Mvira ndagaza niko kazi kacyo neza neza uko bikora, ni mu kazi ke, afite inyogo yogamo bitari ibyara no kongeza, ahubwo tugende man. Hari ibi noneho kanekemo akagofero nze tute twikoze mbwira ngo turakora MFD. Ajwe dash kujya vyatamenye ko ari umutwe turi kuvugana gatsige nyinze. Bakubanya waruzembe we kati. Ariko.